Reka ngusuhuze wowe udukurikiranye aho uherereye hose ku isi, nizere ko mumeze neza Imana ikibarinze. Hari iminsi tudaherukana ariko reka dushime Imana yo yabanye natwe ikaturinda mu buryo butandukanye, ikaba yarabarinze nanjye ikaba ikindinze, izina ryayo nirihabwe icyubahiro. Uyu munsi hari amagambo y'ingenzi tugiye kuganiraho make cyane ariko akuyemo ibintu byinshi kandi byaza kudufasha muri rusange. Nk'ibisanzwe rero ahangaha ni kuri Shukuru TV official, njye mugiye kubana ni Shukuru Elia. Dusenge. Reka twongere kugushima kuko uri Imana yumva, ukaba uri Imana ikiza, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Uyu mwanya tugiye kwigana hamwe amagambo akomeye yadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ndakwinjiza kugira ngo ari njye ugiye kuyavuga nkoze ikara ku munwa kugira ngo mbashe kuvuga ibifite icyerekezo, kandi n'abayumva nabo bahe guhindura imyumvire kandi abashe gukiza abadukurikiye. Ikiruta byose uzaduha ikamba ry'ubugingo. Reka ubane natwe, ibyo ubona bidukwiriye aho biduhera ubuntu mu izina rya Yesu, amen. Uyu munsi hari amagambo make cyane tugiye kuganiraho. Ubundi muri rusange muri iyi si dutuyemo twese hari ubuzima abantu muri rusange bukunze kugorana, ndetse ikigeretse kuri ibyo buri wese hari amakuru afite y'ibigomba kuzamubaho bikomeza kumutera ubwoba, bityo ugasanga n'indi mishinga yari afite iburijwemo kubera amakenga adafite icyerekezo. Umunsi tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo ubwoba, inkomyi ku buzima bw'intekerezo. Hari abantu benshi bari bazi yuko ubwoba atari ikibazo, ariko ahangaha tugiye kureba neza ubwoba, ingaruka bufite ku ntekerezo z'umuntu ndetse n'ingaruka bushobora kugira mu mibereho ye muri rusange. Akenshi reka mbabwize ukuri, buriya ubwoba ni ikintu kibi, ari nayo mpamvu usanga abantu benshi hari igihe bahora mu kintu kimwe, aho basetse n'inkora ibi ngibi bikanga, ajya no gusenga ugasanga bitewe wenda n'ibintu runaka yiberamo, ugasanga afite ubwoba bw'uko Imana itari bumwemere. Ibyo nabyo ni ibibazo bikomeje kugenda bigora benshi. Abenshi muri kumva ko bari kugenda biyahura mu binyamakuru mugenda musoma byose, kandi nta yindi mpamvu ibitera uretse impamvu y'ubwo bakavuga ati se kweri nyuma y'ibi ngibi ni iki kiri bukurikireho. Ugasanga none hahandi usanga umuntu tuvuge nk'urugero, umuntu niba wenda abonye ibyo kurya arariye kandi ariye neza, ariko ugasanga asigaranye ubwoba bw'iby'ejo. Ariko se ngo nubwo ndiye ngo ejo bizaba bimeze gute? Ariko se none ibyo byo wariye byo aho byaturutse urahazi? None se imibereho ufite muri iyi minsi kuva ukivutse kugeza ubu ngubu, impamvu uriho hari uruhare na rumwe wigeze ubigiraho? Ugasanga rero uwo mwanya akenshi turi kugenda tuwimika imbere, ugasanga imibare yacu irapfuye, ndetse n'abandi bakuriyemo kwiyahura ngo ubuzima bwaranze n'ubundi ntacyo mbereyeho no ku isi. Ugasanga bibukije ubuzima bitewe n'ubwoba. Uyu munsi ngira ngo hari tugiye kuganira tugiye kuganira bimwe mu bishobora gutuma umuntu agira ubwoba cyangwa n'ibyamufasha kugira ngo ubwoba bushire. Akenshi na kenshi buriya hari ikintu kimwe mugomba kumenya muri ubu buzima bwacu, muri ubu buzima tubayemo. Buriya muzabirebe neza uko igihe kiri kugenda kirushaho kugenda kigira imbere, ni nako ingorane, ibibazo, ibigeragezo biri kugenda birushaho kugenda bigira gute, byiyongera. Ndetse ugasanga n'umubare mwinshi w'abantu uri kugenda uhura n'ibibazo bigize gute, bitandukanye. Kuri maposite, kuri za status z'abantu benshi muri iki gihe usanga bapostinga ibintu by'akababaro, ugasanga bapostinga ibintu by'agahinda. Mbese no muri iki gihe ikikubwira yuko turi mu gihe n'ubundi kigoranye, muri iki gihe reka mbivuge cyane ku baririmbyi kuko nanjye ndiwe, uri kubyumva, ujya usanga indirimbo wanditse irimo ibibazo ariyo igira umusaruro cyane kurenza uko wakwandika indirimbo ikubiyemo ibyishimo. Unyumvire nawe,
kuko muri iki gihe abantu benshi barababaye bitewe n'ibihe tugezemo, ariko se ni mu buhe buryo twakwitwara noneho muri ibi bihe kugira ngo natwe tubibemo dushikamye, bireke kudutwara ndetse binatuvutse n'andi mahirwe tugomba kugira ejo hazaza. Birababaje cyane kubona mu bizera cyangwa se mu bategereje kugaruka kwa Kristo usanga izo ngaruka zimwe na zimwe ziri mu itorero, bityo ugasanga abizera muri rusange nibo bafite amaganya ndetse barakanagira n'amaganya kurenza n'abagize gute n'abatarabizera. Mwumva bitababaje mwa bantu? Ubwoba. Ariko reka turebe ahantu ese ubwoba ubundi bwazanywe n'iki, se bwaje gute? Hanyuma noneho turahita tumenya impamvu y'ubwoba, noneho tunamenye n'uburyo tugomba kugira gute kuburwanya. Ubundi ahangaha hari amagambo y'abacurabwenge make tugiye gusoma, ndetse turanakoresha na Bibiliya, kuko Bibiliya ubundi ntacyo itavuzeho, kandi burya Bibiliya tujye tuyubaha, tujye tumenya yuko ari igitabo cyahumetswe n'Imana. Abacyanditse, abanditse Bibiliya buriya bari bayobowe n'umwuka w'Imana, kubyumva. Ari nayo mpamvu buriya ngomba kubagira, ari nayo mpamvu nabagira inama mwa bantu, ubundi gahunda yose y'iby'umwuka cyangwa se Imana, ni ukuvuga ngo hari amagambo nasomye mu gitabo cyitwa Abahirwa ni bande, ntabwo ndi kwibuka paje neza. Ni ukuvuga ngo haravuga ngo niba tugiye kuvuga izina ry'Imana tugomba kurivuga hari impamvu. Yenda habaho gatoya umurabyo, kera hari ukuntu umurabyo wajya gukubita waharabya ngo Yesu we, watsikira ngo Yesu we, umuntu yagutuka ngo Yesu we, niba idafite umumaro ngo Yesu we, ngo Mana koko. Ugasanga izina ry'Imana turi kurivugira mu bintu bidafite umumaro, ibintu bidahuye. Ugasanga akenshi rimwe na rimwe tuzajya tunikurira umuvumo mu buryo tutazi, ugasanga n'ibintu biri kwanga ariko utazi impamvu yabyo, n'impamvu ibintu biri kugira gute, biri gukomeza kugira gute kwanga. Niyo mpamvu burya niba tugiye gusoma ijambo ry'Imana cyangwa se Bibiliya, banza utuze, ushire intekerezo zawe ku gihe, ndetse unasenge, kandi ngo usome umurongo ku wundi. Ntujye ku wundi umurongo wa mbere utabanje kuwumva. Banza uwusome, uwitegereze, uwumve, none numara kuwumva no kusobanukirwa, bityo ugire gute ujye ku wundi. Ndetse n'ujye gukoresha nujya gukoresha nujya no gukoresha izina ry'Imana cyangwa se urikoreshe mu buryo bufite icyerekezo, bifite n'impamvu. Tegura amasengesho, usenge mu buryo bufite gahunda, ubundi urebe ko ubuzima bwawe butazagira gute, utazagira icyerekezo. Ahangaha ahangaha hari amagambo ngiye gusoma, munkurikire neza. Mu cyicaro gikuru cy'intekerezo habisikaniramo byinshi cyane cyane ibinyuriye mu nzira z'ubwenge uko ari izi eshanu. Ibikunda gufata igihe kinini ni ukwifuza, kwibeshya, kwibwira, ubwoba, hamwe no kurya, kunywa no kwambara. Muri iyi ngingo turavuga ku ngaruka y'ubwoba bukabije, n'icyo twakora ngo tubuze ibiteye ubwoba kutwangiza. Ibi bisaba ubutwari, kwitegeka, kwiyemeza, kwiha intego nziza no kuvana icyaha mu kibi. Ibi byose nari maze gusoma aho haruguru, ubundi nibyo bikubiye mu muntu nyirizina. N'ibyo bindi wenda tuzagira umwanya tubigarukaho, ariko ahangaha hari amagambo make nagiye nkusanya tugiye kurebera hamwe, ariko cyane cyane turibanda cyane ku ngaruka y'ubwoba n'icyo twakora kugira ngo turwanye ubwoba nyirizina. Ni ukuvuga ngo ahangaha batubwiye yuko, ahangaha baratubwira ngo ubundi gutinda mu bibi cyane, cyangwa ibyo utashobora kwigezaho, cyangwa kwemerera ibiteye ubwoba, guturamo ukabyemera ko bituramo, maze ukabyimika mu bwenge no mu mico n'imyifatire. Ibi bintu bishobora kukugiraho ingaruka ziteye ubwoba. Cyane cyane reka mbabwize ukuri, buriya icyaha ni ikintu kibi kigenda kikazonga umuntu, kikakumungwa, ndetse kikagushyira kuri rwa rwego nawe ubwawe
ushobora kwiruka ukavuga ati subu ni njyewe, cyangwa se n'uwo ari we wese umureba ukavuga ati byagenze bite. Mujya mubibona, njye kubaho urugero, mujya mubona ko umuntu iyo yanyoye inzoga uri kubyumva. Ejo bundi hari ubwo nari ndi gutaha mu masaha y'ikigoroba, dore ko agace ntuyemo ari agace karimo n'abakongomani. Noneho hanyuma nza guhura n'umusore wasinze ari kugenda adandabirana. Hanyuma noneho kubera ko mu gace ubundi ntuyemo akenshi bakunze kuvuga ko ni pasiteri. Hanyuma noneho ari kurira, ari kuvuga ati ngo nyine iwacu, ngo yabivuga mu rurimi rw'igiswahili nyine, ariko reka mvuge muri uru rurimi, ngo nyine iwacu ngo nari mbayeho neza, nta bibazo nari mfite, nta ngaruka n'imwe najyaga mpura nayo, ariko ndebera ubu ngubu ni njyewe nabaye iciro ry'imigani, nta rufaranga ngikora ngo bibike mu mufuka. Mbese aranganyira nyine, abinganyiraga ari mu businzi bwe. Sa nanjye numva mugiriye impuhwe, ndabaza none se nta kintu wakora ngo byibuze inzoga uzireke? Ngo wapi, ngo naragerageje kuzivaho biranga, ntacyo ntakoze ariko byaranze. Mubwira ati rero ubwo watangiye kumenya ko ari bibi, wenda no kubyishuza, wenda hari igihe kizagera hamwe no gusenga nukomeza kubyimenyereza gake gake bizagera gufata umwanzuro wo kugira gute wo kuzivaho. Ariko urumva yuko byo uvuga ngo ibaze kuba uri umuntu nawe wifata isura, uri umuntu w'umusore usobanutse umeze ukuntu, ariko ukaba nyine mu ruhame abantu bose bagushungera, waraye mu kabari inzoga zakwishe, ngahibaze nawe ishusho. Uvuga ngo rero ibi ngibi byo gutinda mu kibi cyangwa se ugatinda mu cyaha, icyo kikagenda kigatura muri wowe, noneho ukanimikiza imbere ibintu udashobora kugeraho, wowe ubwawe ukishyira mu ntekerezo cyangwa se ucisha mu rwego utariho. Ibyo ngibyo bijya bigira ingaruka, noneho byanarangiza wabona n'ubundi bitari kugukundira nk'uko ubishaka, ugahita noneho wiromarikamo yuko no kubaho ntacyo bigize gute, ntacyo bimaze. Ari niyo mpamvu uri kureba urubyiruko rw'iki gihe rwose no kurushaho kugenda rugira ibibazo bitandukanye, kandi nyamara bishizemo icyizere, bagakora mu bushobozi dukeya babona bakaturundarunda, hanyuma ugafatanya no gusenga, hanyuma ukizera Imana. Ibyo wakora byose igihe cyazagera ukagera ku rwego, ukagenda uzamuka nk'uko abandi bagira gute bazamuka, kubyumva. Ariko niyo mpamvu rero hari ibintu ubundi muri ubuzima busanzwe tugomba guhangana nabyo paka tubitsinda. Kenshi na kenshi amahirwe ashobora gutuma ugira ubuzima bwiza, mbere na mbere banza urwanye icyo bita icyaha mu mibereho yawe, kirwanye burundu, bizaguha amahirwe yo kuba uwo abantu bifuza, n'uwo Imana ishaka, nawe ubwawe wigirira icyizere, bityo biguha amahoro, ibyo gutekereza ibindi byose bigere gute bigabanyuka. Ni ukuvuga ngo ubundi ngo ikintu rusange kigera ku bantu bafite ubwoba ni ukubura ibyiringiro, ukibwira urupfu gusa, ibihombo n'ubuhanya. Aho handi noneho hari umuntu noneho mperutse kuganira nawe, noneho twari turi kuganira ari kumbaza nyine hari agashinga runaka yari ari gushaka gukora, noneho abarambajije ndamusobanurira, hamwe ngo ariko ngo ubundi ngo ngiye ngo ndabikora bikanga. Ndamubwira ati rero nimba ukoze kimwe kikanga, gerageza ntugacike intege, jya ukora mpaka ari igihe ushobora kuzakora ukagera ku byiza. N'Imana yabona umuhati wabishizemo n'imbaraga watakaje, ukaba wagera ku ntsinzi. Ariko numva nyine afite ubwoba, mwati se mbikoze bikanga, mwati none se nutabikora ngo byange, ubundi bwo amaherezo azaba, nutanabikora n'ubundi uzagumiza ube kuri rwa rwego rwo guhora utekereza ngo nimbikora bikanga, noneho ugere n'igihe ubwenge bwawe noneho bucurame burundu. Niyo mpamvu rero urubyiruko hari ibintu tugomba kwirinda mu ntekerezo zacu. Uvuga ngo hari ibintu byo gutekereza urupfu gusa, ukumva yuko n'ubundi ugahora ufite ubwoba ngo ariko nshobora gupfa. Gupfa tuzapfa, ariko se kandi aho ari byo biba mu ntekerezo zacu gusa. Ibihombo bibaho, umuntu ashora imari agahomba, cyangwa se agahinga bikanga, agacuruza bikanga, ariko se wahora muri plani zo kuba wahomba gusa. Ubuhanya buriya hari ibintu ubundi dukwiye kuba twarenga. Buriya nimba hari ikintu namaze kubona muri iyi si cyiza kandi cyubaka umunezero, hari ukutita ku bintu. Muri sosiyete buriya tubanye n'abantu benshi, rimwe na rimwe ugasanga umuntu wenda hari ukuntu mutabirebanyeho neza,
ariko si byiza ko ukurikirana utuntu tudafite umumaro. Niba umuntu wenda akubwiye ijambo ribi uragiye urarikurikiye, utayeho ubwenge bwawe, n'ibyo wari ugiye gukora byose birahagaze, n'ibyo wari urimo byose urabihagaritse, uyu nguyu ngo ambwiye nabi, ugende wangiza intekerezo zawe, hita umubabarira utarabitekerezaho cyane. Menya ko umuvugiyemo ari we kibazo kandi ari we duhanganye nacyo, ahubwo nyiri kubivuga uri kubyumva, umusengere, niba ngombwa ntumwereke yuko ari n'icyo binagutwaye, wowe ukurikirana urugendo rwawe. Nunakora ibintu ukabona abantu bari kuguca intege, ahubwo bizaguha imbaraga zo kugira gute, zo gukomeza gukora cyane. Ni nawo umugisha buriya iyo ubona abantu baguca intege, cyangwa se ukabona abantu ntabwo bari kukumva, cyangwa se ukabona wenda hari ukuntu bimeze, ahubwo bijya biguha imbaraga, ukore, unasenge, ubwane Imana ibe inshuti yawe ya hafi, ugomba kubwira ibyawe byose. Nzi neza ko igihe kizagera ubuzima bwawe bukarushaho kuba bwiza, kandi ukagira icyerekezo cyiza, kandi ukarema umunezero, kandi ukarema amahoro y'umutima, hahandi ubona ibyishimo byimbitse by'imbere bitari ibicupuri. Kubyumva bya byishimo uzagira waburaye, ibyishimo uzagira wabuze akazi, ibyishimo uzagira wageze gute, wahuye n'ibihombo, ibyishimo uzagira ahandi wageze mu rupfu ukagira gute, ukarurokoka. Ni ukuvuga ngo iyo ubundi akenshi reka turebe neza ahantu ubwoba bwaturutse. Ni ukuvuga ngo ubundi iyo usomye mu Itangiriro igice ya 3 muze kwasoma neza umurongo wa 10, niho havuga ngo arayisubiza ati, numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, ninyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. None ubwoba ni ubusa, cyangwa ni ukuvuga ngo ubwoba bwazanywe n'icyaha? Ukuvuga ngo Adamu yari yarabwiwe ngo iki giti ntuzakirya, ngo umunsi wakiriye no gupfa uzagira gute, no gupfa uzapfa. Arangije abirengaho, inzoka inyurira mu nzoka, Satani anyurira mu nzoka, iyo nzoka nayo ishuka Eva nawe yamaze kurgitunda azaniraho Adamu, nawe Adamu arayirya. Noneho bakimara kurirya bibona bambaye iki? Bambaye ubusa. Deja bari bakiriye iki? Bari bakiriye icyaha mu mibereho yabo. Noneho kakanu k'ubwoba ni ukuvuga ngo bimvisha imirindi y'Uwiteka, cyangwa se ubundi Uwiteka yajyaga akunda kuza kubasura. Noneho aje bumva imirindi ye, noneho bahita bikanga icyo bakoze, barangije barihisha. Aravuga ati, numvisha imirindi, ninyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Kuva icyo gihe rero ubwoba bwagize gute? Hari icyigisho nigeze ntanga cyerekeranye icyigisho gifite umutwe uvuga ngo ibanga ry'urugero rwa Gikristo, muzongera mugikurikirane neza. Ni ukuvuga ngo ubundi ubwoba ahanini inshuro nyinshi bukunze kuzanwa n'icyaha. Umuntu uramubwira ati gusambana ni ibibi, akanga akabyishoramo, akabikuriramo, none yamara kuhuriraho n'izo ngaruka zindi, agatangira akaririmba urwo abonye. Kandi nyamara umuntu yaramugiriye inama, yaranze kubyumva. Ukora ibintu bifite icyerekezo, Imana ibibemo, wirinde icyaha, nunakigwamo wibuke guhita ukivamo vuba. Ariko ubundi iteka ryose igakubaho imibereho ikiranutse, kandi wige kubana n'Imana cyane. Mu mibereho yawe wige kubana n'Imana kurenza uko wabana n'abantu. Ibyo ngibyo bizagushoboza kubaho muri ubu buzima, kandi nta kintu na kimwe ugize gute wishinja. Icyo wakora mu gihe ufite ubwoba. Ese ubundi ubwoba bwageze kuri rwa rwego n'ubundi ubona yuko bufite ingaruka zikomeye cyane, ni iki wakora? Ni iki ushobora gukora? Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere ushobora kuba wakora mu gihe uri muri icyo kibazo, ni ukuvuga ngo ni ukumva ko Imana iri kumwe nawe. Nibyo byonyine byamara ubwoba. Icyo kintu cya mbere cy'ingenzi ugomba kucyitaho, kumva yuko Imana iri kumwe nawe mu mibereho yawe ya buri munsi. Umuntu utinya ku rugero rwatuma ubuzima bumubera umutwaro uremereye, agomba guharatura mu ntekerezo ze iri sezerano ngo, marayika Uwiteka abambisha amahema yo kungota, amahema yo kugota abamwubaha akabakiza. Ni isomo riboneka muri Zaburi igice cya 34 umurongo waho wa 8. Iri somo rikabirye akajya ahora risoma buri munsi, rizagira aho rigire gute rimufashe. Ufite
ufite inkomanga y'icyaha agira ubwoba, umutima utarangwamo icyaha ntuzifuza kwihisha ngo uhunge umucyo uva mu ijuru. Umunyabyaha ahunga ari ntawe umwirukankanye, ariko umukiranutsi ashira ubwoba nk'intare. Imigani 28 umurongo waho uwa mbere. None hari n'indi riboneka mu rwa mbere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 21 rivuga ngo bakundwa, imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana. Nuvuga ngo nubaho umutima wawe nutagucira urubanza rw'ibibi cyangwa se ngo uhore wishiraho iteka, ejo ninde wagiye gusambana ni wowe, ninde uri mu kabari ni wowe, ninde uri gutukana ni wowe, ninde ukora se bidakwiriye ni wowe, ninde uvuga nabi ni wowe, ninde wananiranye ni wowe, ninde utavugwa neza ni wowe, ninde kibazo mu bantu ni wowe. Ahubwo wowe ukabaho ngaho uhita abantu bose ngo baranyanga, buriya ngo ni umuntu mubi akose. ntabwo njya nkunda guseka, ariko hari ibintu biba bisekeje. Ariko buriya tujye tuvugisha ukuri, ubu nzaba mubi undi nawe aba mubi, ubu abantu bose basa mubi, none uzabana nande koko? Iyo tukurikirana ikibazo, impamvu iri gutuma abantu bose bakubera babi, sibyo? Niyo mpamvu muri iki gihe cya none, reka mbabwire tujye twihatira kubana n'abantu neza. Ntabwo kubana n'umuntu ari ukuvuga ngo azagukorera ibyo ushaka, kuko nawe ibyo ushaka, nawe ibyo ashaka ntabwo wagera gute, ntabwo wabimukorera. So mu bantu rero icyo tugomba kumenya no cya mbere ni ukwihanganirana, kandi tukajya twakira ibintu vuba. Tukajya tugira ibintu intambara ngo mbese ibintu tubigire ngo byacitse, tubihe tubihe indi level itariho. Ugasanga umuntu wenda sinzi akantu gato kajeho, ariko ahise afatiraho, ahise agira uburakari burenze. So ni ukuri, ariko ikintu tugomba kwiga muri ubu buzima bwacu, tugomba kwiga ko iyi si itatworoheye. Niyo mpamvu natwe tutagomba kuyorohera. Ariko gute tugomba guhora dushira ibi imbere, ibintu byanze nta munsi n'umwe bijya bikunda. Rimwe nkunda kuganira n'abantu, nuko wenda akenshi ntakunda gushira wenda ibintu public, nkunda kubaho mu buzima butuje. Ariko hari umusore w'inshuti yanjye twaraga tuganira, akambwira ati ariko mwe mu bintu byaranze, ako se rimwe ndamwicarana namwe ati none wowe ibintu bizajya bihora byangamwa nta munsi ibintu bikunda, ibintu biba byanga kuko bibaho. Ni ukuvuga ngo rero tugomba kwiga kubaho, kandi rubyiruko wowe unteze amatwi, uri umusore uri inkumi, ukaba utekereza kuba washinga urugo, nanjye ndi umusore mugenzi wanyu, ukaba wifuza yuko hari icyerekezo umuryango ushaka kuwugezaho, hari ibintu ugomba gutekereza ubundi wowe. Ese banza utekereze kimwe, ese uzankomokaho azaba ameze gute, azaba afite iyihe mico? Wongere utekereze, ese uko mpagaze ibindimo ukomeze uko nguko, ese hari akamaro nshaka kuzamarira umuryango wanjye? Gute uri umukobwa uzajya wirirwa ubunga mu basore, aho umusore agukuririye hose uragiye ngo ngwino hano wagurutse, imirimo ntuyikoza, umuntu arakubwira ngo ukora iki, ntago bikunda. None ari urifuza warangiza ngo urifuza umugabo, nese uwo mugabo wifuza ko urumva uwo mugabo nawe ngahishira mu gaciro, kandi urifuza umugabo mwiza wagukorera ibyiza. None wowe nta na kintu na kimwe mu buzima bwawe urubaka cyazategura kuzagira urugo, cyayimini cyagufasha mu muryango. Nawe uri umusore uri aho ngaho, gukora byarakunaniye, nta n'ikintu ushobora kwifinira wenda ngo ugire icyo wageraho, ariko uri aho ngaho ngo urifuza umukobwa mwiza se ngo uzamumaze iki? Niyo mpamvu rero ibitekerezo byose bikashingiraho, ariko ntabwo uri kurema ikintu, ntabwo uri kurema icyazakubesha, icyazatunga umuryango wawe, cyangwa se icyazakugira umumaro muri icyo gihe, ahubwo wowe uri kurema ibyifuzo bitabaho. Umuntu umwe niwe wigeze kumbwira ngo ururimi rwubaka etaje. Umuntu agapanga, urumva, umuntu akavuga ati sasa rero ndi gushaka gushinga urugo, ndashaka kubaka inzu imeze n'iyi, ukabipanga
kandi nta n'igikorwa na kimwe wowe ubwawe urakora cyaguhesha ayo mahirwe yo kugira gute, yo kubona ibyo ngibyo. So nshuti zanjye, hari ibintu ubundi tugomba kugira gute, kwirinda. Ni ukuvuga ngo akenshi nari maze kubarangira icyo wakora kugira ngo wirinde ibi bibazo. ariko inshuti zanjye, buriya hari amagambo ngiye gusoma, cyangwa se hari amagambo ngiye kubabwira muri uyu mwanya, ari nayo agiye gusoza iki kiganiro cyacu. Ni amagambo avuga ngo kwizera gusigingira amagambo y'Imana, ntitukabaze imiterere y'ibintu bikomeye, guhamagarirwa gucamo, ariko umubare mwinshi ni uw'abafite kwizera guke. Akenshi ujya usanga abantu benshi, yaba no mu by'umwuka, uzi ko hari abantu noneho bajya biciraho iteka ukumva aravuze ngo n'iryo juru ngo ntaryo nzajyamo pe, kandi ubwo arasenga, kandi ngo n'umuririmbyi ngo ijuru riragoye. None nimba rigoye uruhira iki? Utakaza bimwe n'umwanya byose uba uruhira iki? Nimba imico yawe atari igoranye kuzabona ijuru, kwirirwa uruha, warushye uhindura imico, aho kugira ngo ukomeze ukora ibintu uzi ko nta musaruro bigeze gute bifite. Kenshi bahorana ubwoba maze bakiremera ingorane. Buri munsi baba bakijijwe n'ibihamya by'urukundo rw'Imana. Buri munsi bahabwa ibyiza by'ubugiraneza bwayo, ariko ntibabona imigisha yayo. Uyu muntu kubera ko nyine hari intekerezo ze, hari n'ibindi aba yifuza kandi bidakunda, n'imigisha y'Imana ije nawe ntayibona. Ngayibaze noneho ari byo nahereyeho mbere, umuntu arariye kandi ntuvuge nk'urugero ndiye ibyo kurya kandi byiza, ariko ntangiye kwibaza ngo ese ngo ejo ngo nzabibona. Haryo uwo muntu urumva koko ashobotse? Ntabaze anashimira n'imigisha y'Imana itumye wenda iryo funguro ry'uyu munsi riboneka, ariko araririye ntanyuzwe, ngo ariko ngo ejo ngo bizaba bimeze gute? So tugomba kwiga kugira gute, kunyurwa. Inkomyi bahura nazo, aho kubagereranya n'Imana, zibatandukanya nayo, kuko zibatera kwinuba no kwivovota. Yesu ni inshuti yabo, kandi ubundi Yesu yakabaye akiza imitima nyongiyo, kuko yavuze amagambo akomeye cyane agira ati, yemwe abarushye n'abaremerewe, nimunsange ndagira gute, ndabaruhura. Muntu niba wikoreye umutwaro ukuremereye, niba ufite ibibazo byakuzonze, niba uri guca mu bihe bitakoroheye, Kristo aravuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe, munsange ndagira gute, ndabaruhura. Kandi ni koko Kristo umusanze umutwaro wose ukawumutura, yakuruhura, ugasigara nta kibazo na kimwe ugize gute ufite. Tugomba kwiringira amasezerano yayo. Igihe tuyisanze dufite kwizera, tugomba kwiringira ko ibyo twasabye byose byakabakabye umutima wa Kristo. Haleluya! Igihe twasabye umugisha, tugomba kwizera ko twawuhawe, maze tugashima Imana, nuko tugasubira mu mirimo yacu twiringiye ko umugisha tuzawohererezwa igihe tuzaba tuwukeneye byihutirwa. Mbega amagambo meza! Ni ukuvuga ngo tugomba gukora dukeye, twiringiye Imana, dufite icyizere yuko ibyo dukeneye, ibyo twifuza, ko Kristo ari hafi kugira gute, Kristo ko ibyo twamusabye byose, y'amaganya yose twamutuye, byandi bituremereye twagize gute, tugomba kwizera ko byakabikabye mu mutima wa Kristo. Umuntu wese uzakora atyo azabona amasengesho ye asubijwe. Imana izadukorera ibirenze ibyo dushobora gusaba no gutekereza, nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwayo buri n'ubwinshi bw'imbaraga zayo.
umva muntu nkurikiye ukaba wumvisha aya magambo, ndagira ngo uko waba umeze kose, ibi waba urimo byose, hindura imyumvire, iga kubana n'Imana, iga gufungura umutima wawe kugira ngo Kristo yinjiremo, iga kwiga imico y'ijuru, iga kwiga kubana n'Imana kugira ngo iteka ryose muri ubu buzima tubayemo, kuba waragize amahirwe yo kuvuka bizakubera umugisha kugira ngo bikubere iki? Bikubere umuvumo. Reka dusozereze ahangaha, reka ngushimire aho twabanye kuva mu ntangiriro tukaba tugeranye ku musozo. Nibutsa yuko nubwo mutajya mwandika comment, hari ikibazo wagize cyangwa se inyunganizi, mujye mwandika muri comment. Kandi ikindi, nzi neza yuko umugambi dufite ni umugambi mwiza, kandi nifite icyizere yuko ngenda byizeye, niyo mpamvu nateguye iki cyigisho kugira ngo namwe mwizere yuko Imana izagenda ikora ibikomeye, abantu mukagenda mufashwa n'ibyo tuba twakoze kuri TikTok no kuri YouTube, n'ubundi ni Shukuru TV Official. Kandi turabakunda cyane, ni byinshi turi gutegura no kugira ngo bigire icyo bibamarira. Reka Imana ikomeze kudufasha kandi iduhe gukomerera mu buntu bwayo. Ibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu, amen. Reka dusenge. Data mwiza, Mana udukunda, izina ryawe ntabwo icyubahiro, tugushimiye ko wabanye natwe tugitangira, bene yuko aya masaha dusoza iki cyigisho ari amahoro, izina ryawe ntabwo icyubahiro. Ndakwinginze kugira ngo imibereho yacu ikomeze ishingire kuri wowe, kandi duhindura imyumvire yacu, turinda ubwoba, uduhe gushira amanga yo kubana nawe. Tugusabye twizeye ko biduherwa mu izina rya Yesu, amen.